magambo mbwirwa kubw'ikintu ndicyo right now kandi bitandukanye nanjye wa nyawe. Byibuze muyingereze kuri nyakubahwa His Excellency we twese twumvira tukagendera ku mategeko ye, kuko Allah subhanahu wa ta'ala niba yaravuze ngo umuyobozi twubahe abayobozi. Ngiye mfite kubaha umuyobozi guhera kuri mudugudu kuzamura kugeza kuri His Excellency. Hanubaha itegeko yashizeho akavuga ngo iri ni itegeko abanyarwanda tugomba kurigenderaho. Mu nkorera ubuvugizi banyarwandakazi, wenda ushobora kuba nawe udakunda abantu bagaragara gutya, ariko ndagira ngo mbabwire ko ntago turi abantu babi, ntago turi ibirara, ntago turi ibyihebe, kuko uyu ni umwenda, ariko inyuma y'umwenda hari umuntu. Shobora kuba ndi umwe mu banyarwanda bagaragara gutya, hari simbizi, ariko mbwirwa amagambo atari meza. Ntago ndi buze kubishinza abo bantu bayambwira, kuko bashobora kuba nta bumenyi babifiteho. Mwebwe basilamu bayobozi babo b'ubuyisilamu bahagarariye ubuyisilamu mu Rwanda, mufite ubumenyi ku kuntu tumeze, kuri uko tugaragara, kuki mutafasha imyumvire y'abasilamukazi n'abayisilamu b'abagabo n'abasore bafite muri iki gihe? Njyewe ntago ndi ikirara, nta nubwo ndi umuntu udafite akepfo n'akaruguru, nta nubwo ndi umuntu udakurikiza amategeko ya Repubulika y'u Rwanda. Hari impamvu Islam yacu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amahoro y'Imana n'umugisha ibane namwe, kanizere ko mumeze neza. Njyewe ndaho alhamdulillah rabbil alamin. So mbere na mbere ndashaka kwisegura ku bantu bamwe na bamwe nabwo wenda ko ari inshuti zanjye, sorry, bamaze iminsi bari kunyandikira bambaza bite wabaye iki kutagikora ama video yawe. So ndagira ngo mbabwire ko meze neza, ndashima Imana, ariko nk'abantu cyangwa se nk'umuntu wari we wese ndi mu rugamba rutoroshye rw'amagambo. Abantu rimwe na rimwe usanga wenda batumva ibintu kimwe ngo muhuze mwumvikane ku kintu, ariko ndashima Imana, ndazi neza ko ntabwo nkora ibintu bibi wenda bishobora kuba byabangamira abantu, cyane ko mbona feedback z'abantu benshi, hari abantu babikunda bambwira ati ukora ibintu byiza. So uyu munsi rero kuba ngarutse n'impamvu wenda yo kubabwira yuko meze neza, nubwo ntaboneka ariko nta kibazo. Mfite ikibazo kimeze gutya, ikibazo cy'abantu, kandi rimwe na rimwe mba mbona bakabaye ari bagenzi banjye, bakabaye ari abantu banyumva, bakunda kumpa ama comment ntibashire wenda ku ma video, bakanyandikira ku ruhande kambwira amagambo atari meza. So jewe rero ntabwo nje guterana amagambo nabo, nta nubwo nje guhangana nabo, ahubwo nje kwibariza abantu badukuriye. Kuko harassment mpora nazo nizo abantu bambwira ngo kubera iki wambara gutyo, uri umunyarwanda uvuga ikinyarwanda, natwe turi abanyarwanda, mu Rwanda ntabwo twemerewe kwambara gutyo, kubera iki weho? Nje kwibariza abantu badukuriye, by'umwihariko abashehe, abamenye, abantu bafite idini. Ese uku kuntu ngaragara, yenda nshobora kuba ndi umwe mu banyarwanda bakoresha social media cyane, ngaragara gutya, ndi umunyamakosa kuba ngaragara gutya? Ese ndi umuntu warengereye cyane? Ese wenda bitewe n'akazi nkora cyangwa se n'ibintu nkora kuri social media? Icyiza kinejeje nuko nakabaye uyu mwambaro wanjye niwe kibazo. Kandi abenshi ni abasilamu bagenzi banjye, amazina yabo mbona ari abayisilamu, ariko bakanyinjirira cyane. Ndashaka kwibariza abashehe, abamenye dufite mu Rwanda, nikabu ntago yemewe kubera iyihe mpamvu? Nikabu nimbi cyangwa nuko
His Excellency yavuze ngo nta munyarwanda wemerewe kwambara niqab. Ese niba mufite amakuru, mufite ubumenyi kuri uyu mwambaro, mubufiteho ubumenyi, kuki mutabutanga cyangwa se mutabyereka His Excellency? Ubwo burenganzira abanyarwanda tubugire aho tuva tukagera. Ikibazo mbona ntago ari ukuri mu Rwanda, ikibazo ni ukuvuga ikinyarwanda, ni uko wambaye gutya. Akenshi twambara gutya kubw'icyubahiro no bwo kuba duhereza agaciro idini yacu, ntago ari ibintu twihimbira. Mwebwe bamenye, mufite ubumenyi buhagije, muze hano mubigaragaze, mwereke abanyarwanda kubera iki bamwe mu bayisilamukazi bambara kuriya. Dufite amazina, turi ibyihebe, turi indaya, ngaha dukora ubuzi bw'ijoro, ku manywa tukagaragara gutya. Mwe mu maziki, mu mariki mu mariki ubusiramu bwo mu Rwanda. Kuba umuntu ashobora kuba yaba ari umuyisilamu ushyira mu bikorwa cyangwa se ugerageza bya bindi twanga, ya mazina twanga, ahubwo akaba ari byo twitwa, kandi tukabishinzwa n'abagenzi bacu. Mu Rwanda niqab ntago yemewe. Ese ikibazo ni kwambara niqab uvuga ikinyarwanda, cyangwa ikibazo ni kwambara niqab uri mu Rwanda? Njyewe ibi bintu ndi kubivuga mbabaye, kuko ndahohoterwa, mbibamo umunsi ku munsi. Shobora kuba ndi umwe mu banyarwanda bagaragara gutya, hari simbizi, ariko mbwirwa amagambo atari meza. Ntago ndi buze kubishinza abo bantu bayambwira, kuko bashobora kuba nta bumenyi babifiteho. Mwebwe basilamu bayobozi babo b'ubuyisilamu bahagarariye ubuyisilamu mu Rwanda, mufite ubumenyi ku kuntu tumeze, kuri uko tugaragara. Kuki mutafasha imyumvire y'abasilamukazi n'abayisilamu b'abagabo n'abasore bafite muri iki gihe? Njyewe ntago ndi ikirara, nta nubwo ndi umuntu udafite akepfo n'akaruguru, nta nubwo ndi umuntu udakurikiza amategeko ya Repubulika y'u Rwanda. Hari impamvu, koko se turi ibyihebe? Njyewe mu myaka yatambutse nabonaga abadamu banyu, mwebwe mwabasheheme, mwebwe mufite ubumenyi kuri ibi bintu, kuri ubu kuntu tugaragara, bunarenze njyewe n'ubwo mfite. Narababonaga abakobwa banyu n'abadamu banyu bambara gutya. Ese nabo bari indaya, bari ibyihebe? Kuki mutatuvuganira abantu bafite urukundo rwo kugaragara koko nk'abayisilamukazi, wenda bafite iyo imani? Kuko hari abatabyambara kuko batabyanga, ahubwo nta imani yabyo bafite. Hari abambona bakabona n'utuntu nihimbiye. Kuki mutakora ubuvugizi niba koko His Excellency yarabyanze? Kuko njye nta makuru mbifiteho right now, ahubwo nakira message z'abandwanya, z'abasebya, z'abampimba amazina n'ibindi bintu bidafite umutwe n'ikibuno. Kuki mutagira ikintu mubivugaho? Niba ari no kwandika ilete, njyewe byibuza ni mubinyereke, mubivuge ngo ngiri itegeko ryavuye hejuru kwa His Excellency, njye mubinyerekere, mumbwire ngo nta munyarwanda wemerewe kwambara gutyo. Niyo mpamvu harasingwa, niyo mpamvu witwa ayo mazina, nuko barenze ku mategeko. Mubinyereke pe, ndawufasha hasi, kubera ko ndi umunyarwanda kandi ugendera ku mategeko, nubaha ubuyobozi bw'u Rwanda. Imyanzuro yabwo ngomba kwishira mu bikorwa nk'umunyarwanda. Ni munyereke itegeko rya His Excellency rivuga ko nta munyarwandakazi cyangwa se ryatowe wemerewe kugaragara gutya. Niba hari umunyarwanda wambara gutyo uvuga ikinyarwanda, by'umwihariko dukoresha social media, ntabwo twazireka kubera yuko tugaragara gutya. Kuko ibintu dukora ni ibintu bizwi, ni ibintu bizima, ni ibintu byubaka societe. Ese ibyiza nuko twajya duzikoresha izo mbuga nkoranyambaga, kuko wenda batazikoresha nta kibazo bagira, simbizi.
ese byiza nuko twari duzikoresha tutambaye, tutikwije, tutiyubashye nk'abayisilamukazi? Nicyo mushaka? Ya mazina mabi yamwe twirindaga, kwa kundi twangaga kugaragara nk'abantu b'abayisilamukazi, ubu niyo dufite kano kanya. Nje ndivuga niyo mfite. Kandi muri abamenyi, muri abasheikh, mubifitiye ubumenyi, kuki nta kintu muri kudukorera? Kuki mutari kudukorera ubuvugizi? Cyangwa se ngo mubyanzure muvuge ngo niba n'amatagazo muyamanike mu misigiti, tubimenye ko nta munyarwandakazi, umuntu uvuga ikinyarwanda wemereye kugaragara gutya. Bimenyekane, tubimenye. Okay, njyewe noneho ntabwo uyu munsi ndi buze kubitindaho cyane ngo bayobozi ba Islam bafite ubumenyi kuri ibi bintu mudukorera ubuvugizi. Umuntu uri bubone ino message yanjye nyikoranya agahinda kubw'amagambo mbwirwa, kubw'ikintu ndi cyo right now kandi bitandukanye nanjye wanyawe. Byibuze muyingereze kuri nyakubahwa His Excellency, we twese twumvira tukagendera ku mategeko ye, kuko Allah subhanahu wa ta'ala niba yaravuze ngo umuyobozi, twubahe abayobozi. Njye mfite kubaha umuyobozi guhera kuri mudugudu kuzamura kugeza kuri His Excellency. Hanubaha itegeko yashizeho akavuga ngo iri ni itegeko abanyarwanda tugomba kurigenderaho. Mu nkorera ubuvugizi banyarwandakazi, wenda ushobora kuba nawe udakunda abantu bagaragara gutya, ariko ndagira ngo mbabwire ko ntago turi abantu babi, ntago turi ibirara, ntago turi ibyihebe, kuko uyu ni umwenda, ariko inyuma y'umwenda hari umuntu, inyuma y'umubiri harimo umutima. Umutima wanjye nanjye urababara, urakomereka. Amagambo ntago amabi ase, narwanye urugamba rukomeye, naracicitse ndabyihorera, ariko right now ndibasa why kuki bitarangira, kuki bitava mu mitwe y'abantu ngo mwumve ko natwe turi abantu. Uyu ari umwenda twambara kubwo kurinda icyubahiro cyacu nk'abayisilamukazi, by'umwihariko batinya Imana kandi turi mu murongo mwiza Imana idushaka. Message yanjye mumbabarire muyitambutse. Byibuze niba wowe umwenda utabasha kuwambara ukaba udafite imani yawe, reba abantu twebwe tukunda dufite imani yawe. Ntago nawambaye ejo mu gitondo kuva 2015, gusa kubw'itegeko nawukuyemo, ariko right now nacyo nshaka kubaza, ese ikibazo nuko ari umunyarwanda cyangwa ikibazo n'umuntu uri mu gihugu ntago yemerewe kwambara? Rero reka turebe no ku bantu bari mu gihugu cyangwa se abatari mu gihugu ariko bakunda uyu mwambara kandi bawambara kubera Imana, atari uburara, atari uburaya. Ubu ndi kwivugaho njye kuko nkoresha social media ngaragara gutya. Sinzi niba abandi batazikoresha bari mu rugo nta kibazo ubemereye kuyambara, ariko mu Rwanda mwabinyibwiriye ko bitemewe. Njye ndashaka kwibaza ko tutari haramu, kari sunna. Byibuze kuki mutari gukora izo nyigisho ngo mubyereka abanyarwanda b'Abayisilamu babimenye, abantu babishoboye mutureke muduhe uburenganzira twiyambarire gutya, baba bari mu gihugu. Niba ari haramu cyangwa se niba ari icyaha bibujijwe mu bitangaze mu misigiti, muduhe itegeko rivuye kwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, tubireke. Ariko mureke kutwita amazina mabi, kandi ari byo twiyanga, ari byo twirinda kubwo kuyubaha no kubaha ubuyisilamu bwacu. Imana ibandindire, ndabakunda cyane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niba ntacyo wakora ukaba udashobora gukuraho ikibi n'ibiganza byawe, ntube wagikora n'ururimi rwawe ndakuvuge ati ibintu ni bibi, byibuze jye wabara mu mutima. Ariko iyo ni Imana nyeya. Niba ntacyo wamfasha, sakaza iyi message yanjye igire ku bantu benshi. Njye ndashaka igisubizo givuye kwa His Excellency, ambwire ngo nta munyarwanda hava akagera wemere kwambara gutyo. Nzabireka kandi muzabona isura yanjye noneho nziza nkuko mubyifuza, nubwo atari cyo nge ngamije. Akoze gukurikirana ikiganiro cyacu kuri Islam Yacu TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imana ibarinde. Islam Yacu TV.